MTN Rwanda se praise yahombye miliyari zirenga 10 z'amafaranga y'u Rwanda. Nyemerera tubane mu makuru n'ibiganiro byacu tuba tubagezaho buri munsi akanika akanya keza tuba tugiye kugaruka ku makuru bari kugenda vugwa mu binyamakuru bitandukanye. Natinze reka nkubwire ko raporo y'ikigo cy'itumanaho cya MTN Rwanda igaragaza ko mu mezi 9 ya mbere 2024 cyahombye agera kuri miliyari 10 zirenga z'amafaranga y'u Rwanda nyuma yo kwishyura imisoro. Bingana n'igabanuka rya 232.4% amafaranga cyarimo mu gihe nk'iki mu mwaka w'2023. Imibare y'amezi yashojwe kuwa 30/2024 igaragaza ko abafatabuguzi ba MTN Rwanda seri biyongereyeho 5.3% ugereranyije n'igihe nk'iki mu mwaka ushize, bagera kuri miliyoni 7 zirenga n'abakoresha serivisi za mobile money biyongera ku rugero rwa 13.4% kuko bagera kuri miliyoni 5 zirenga. Nubwo habayeho izamuka mu bafatabuguzi ariko amafaranga yacurujwe yose mbere yo gukuramo imisoro n'ibindi bisabwa yagabanutseho 22.6% ugereranye agera kuri miliyoni 35 zirenga z'amafaranga y'u Rwanda. Iyi raporo igaragaza ko MTN Rwanda yahombye miliyari zigera mu 10 zirenga 10, bigasobanurwa ko byakomotse ku igabanuka ry'igicuruzo rusange n'ubukode bw'ahari iminara n'ibikorwa remezo byayo bwazamutse. Igaragaza ko amafaranga yinjizwa binyuze muri serivisi yiyongereyeho 1.6% ariko aturuka mu guhamagarana yo yagabanyutse ku rugero rwa 21.4%. Muri iki gihembwe kuko yageze kuri miliyari 51 avuye kuri miliyari 35 zirenga mu gihembwe cya gatatu cy'umwaka wari wabanje. Abakoresha internet ya MTN Rwanda bayinjirije miliyari 33 zirenga mu gihembwe nk'iki mu mwaka wari wabanje, bari binjije miliyari 33.8 million, bigaragaza igihombo cya 1.9%. Ubwiyongere bw'abakoresha serivisi za mobile money bwatanze umusaruro mu gihembwe cya gatatu cya 2024 kuko iyi serivisi yinjije miliyari 83.9 million, rigaragaza izamuka rya 29.4% ugereranyije n'igihembwe nk'iki cya 2023. Izindi serivisi zitangwa na MTN Rwanda zayihombeje ku rugero rwa 5.9%, aho zinjije miliyari 20.3 million ugereranyije na miliyari 21.6 million zari zinjiye mu gihembwe nk'iki 2023. Raporo ya MTN Rwanda igaragaza ko igabanyuka ry'amafaranga yinjiza binyuze mu guhamagarana ryaturutse ku cyemezo cyafashwe n'urwego ngenzuramikorere RURA cyo gukuraho ikiguzi cy'inyongera ibigo byishyuzanyaga ku bafatabuguzi bahamagaranaga bakoresheje imirongo itandukanye mobile termination rate. Iki cyemezo cyatumye sosiyete z'itumanaho zikorera mu Rwanda kuva muri Kanama 2023 zigomba kumara umwaka wose nta yishyuza indi ku mufatabuguzi wahamagaye akoresheje imiyoboro yayo. Aha kandi hiyongereyeho ibiciro byo guhamagarana hagati y'abafatabuguzi bo mu bihugu bigize umuryango wa Afurika y'Uburengerazuba, bimwe byahujwe One Network AR Region, ku buryo hakirwa telefoni nyinshi zihamagara cyangwa zohereza ubutumwa bugufi ku bafatabuguzi ba MTN Rwanda by'umwihariko muri Uganda na Sudani y'Epfo. Amakuru ahari nuko muri Nzeri 2024 RURA yemeye gutangira kubara abahamagara baturutse mu bihugu bya EAC nk'abatari imbere mu gihugu, ndetse ngo ibigo by'itumanaho biri kwigira hamwe uko byagena igiciro bazishyuza ibigo by'itumanaho mu gihe abafatabuguzi babyo bahamagaye mu Rwanda bakoresheje imiyoboro y'ibigo bikorera mu Rwanda. Anasobanura ko igabanyuka ry'abakoresha internet yayo ryatewe na gahunda
yo kunganira abaturage ngo babone telefone zigezweho smartphone yatangijwe ariko agatangwa izidakoresha internet ya MTN Rwanda gusa ngo bahise bafata ingamba zo korohereza abafatabuguzi babo nabo babona smartphone zishobora gukoresha internet ya MTN Rwanda bituma izikoresha uyu murongo ziyongeraho 39% ku ijana ugereranyije n'igihembwe nk'iki cya 2023 abakoresha internet ya 4G bo biyongereho 151% ku ijana bagera kuri miliyoni 1,700,000 n'abakoresheje internet yo mu ngo biyongeraho 25.3% ku ijana MTN Rwanda ihamya ko izakomeza gukora ibishoboka byose ikaguma mu murongo wo kuba ikigo gitanga serivisi nziza kandi cyunguka mu buryo burambye nk'uko biri muri gahunda y'ibikorwa ya 2025 ariko bakanerekarura ko hakwiye gushyirwaho ikiguzi kitaremereye kubafata buguzi bahamagara bakoresheje imirongo inyuranye ngayo nguko ngibyo bimaze gutangazwa na MTN by'igihombo kigera kuri miliyari 10,900,000 z'amafaranga y'u Rwanda wenda abantu benshi bumvise iyi nkuru cyangwa abantu twabanye muri iyi nkuru mwumvise neza ahantu hagiye hava ibihombo harimo by'umwihariko ukuguhuza imirongo ukaba wahamagara MTN waguze internet wenda ukaba ufite Airtel ufiteho internet isanzwe pack waguze ugahamagara MTN cyangwa ukaba waguze pack kuri MTN ugahamagara Airtel ibyo biri mu bintu ngo byazamuye igihombo ariko abantu benshi bakibaza bati nimba MTN igaragaza ko yahombye kuki ari MTN igaragaza ko yahombye gusese niyo isabwa kubitakwishyuza Airtel Airtel yo ayo mafaranga irayishyuza ko izo zose ari kampani zikorera mu Rwanda kandi ko iyo sisteme yapuritswe kuri abo bose kandi ari sisteme yazanywe na rura yo korohereza abanyarwanda kuba bahamagarana bidasabye kuba ngo umuntu ngo agiye guhamagara MTN ngo akoreshe indi MTN murabizi imbere byasabaga kuba waguze pack wenda ihamagara imirongo yose cyangwa kuba waguze pack by'umwihariko iraza kuzokwemera guhamagara kuwundi murongo cyangwa ugasanga umuntu abantu bamaze kumenyeramo wenda kwandika muri telefoni ngo Patrick Tigo cyangwa Patrick Airtel ugasanga muri telefoni wanditsemo ngo Patrick MTN nyine kugira ngo nujya kumuhamagara umuhamagara ukoresheje wa murongo ugasanga nyine buri murongo wose ugira amayinite uguriraho na pack uguriraho kugira ngo nujya guhamagara abo bantu bawe bize kuza bitaza kuza kukugora uze kuza kumuhamagaza nyine societe bihwanye kuko wasangaga nyine umuntu muri telefone afitemo simu kadi zirenze imwe mu rwego rwo gucungura amafaranga akoreshwa noneho rura irangijiza kubireba gutyo nimba yarebye ikabona na kajaga iravuga ati noneho reka duhuze uko igiciro kigenda uhamagaye indi uhamagaye undi muntu ufite ubundi bufata buguzi mu yindi company kingane no kuba wahamagara mu muhuje kampani biranakunda biba byiza n'abantu barabyishimira ku buryo ki pack ya MTN ihamagara Airtel cyangwa pack ya Airtel igahamagara MTN ni ibintu biba bishoboka ariko MTN iyo imaze kugaragaza yuko byayiteye igihombo ese ko ari MTN ivuze Airtel iyo yuko nta gihombo byayiteye MTN niyo yabikoze yonyine cyangwa na Airtel yarahombye nuko yacecetse nibyo bikomeje kwibazwaho n'abantu benshi uburyo MTN yo yatatse yonyine ariko wenda uko iminsi igenda yicuma niko tuzajya tugenda tumenya bagwani ariko mu gihembwe cya mbere MTN ubwo yari yavuze yuko yahombye muri iki nabwo yongeye kugaragaza yuko yahombye na nubu abantu barakibaza bati Airtel yo bite ese Airtel ko nayo ibyo byakuritswe kuri MTN nibyo byayapuritsweho yo ntago ihomba ese yo ikoresha irihe banga gusa MTN igasoza isaba rura yuko hari cyakorwa kugira ngo ibi bihombo bikomeje kuza cyangwa ibihombo byizaho bigabanyuke kandi yizeza gukomeza gutanga serivisi nziza ku banyarwanda bose muri rusange ngayo nguko ibimaze gutangazwa na MTN Rwanda cyangwa MTN Rwanda Serge
kera abantu batunze telefone kera muri telefone za nouveau model gatoroshi hajya gihendikamo ngo MTN Rwanda sale bagahita bakwereka n'umuntu ukoresha ubwo rero ngayo nguko ngibyo bya MTN Rwanda sale ngibyo iby'ibihombo bigera muri miliyari zigera mu 10 yahombye n'amafaranga menshi ariko reka twizere yuko ubwo turi kugenda tugana mu isi y'ikoranabuhanga abantu bose bari gukoresha telefone iki gihombo kizavaho kuko urumva abantu bose bakenera gukoresha itumanaho kandi rya kure ibyo bita telecommunication ngayo nguko